wanje kwigufa ntago wankanga turaguguna twembi ntago ushaka kunshura gusa ikindi ushaka niki ahubwo bamwe na bamwe bamwe nawe bavuga ngo ndayikura kugira ngo nkomeze inkore hiti hitinye wakwikurura ururimi kugira ngo uvuge nk'ikirage ariko yewe ugakubana mu rurimi ngo uvuge nk'ikirage uze wijisho kugira ngo urebe nka rinete nangwa nka maske nawe ukikuraho izuru kugira ngo uhumeke neza ibyo ngibyo ni urwego nakubwiraga the accident is the accident abo ndabakunda kuko nkunda abafani banjye waba urinde ukaba uri umufana wanjye ndagukunda urabyumva nawe ikintu wumva wabwira perezida wa repubulika y'u rwanda muramutse muhuye ikintu wumva wabwira imana uramutse uyibonye n'amaso yawe ndetse n'ikintu wumva wasaba satani uramutse umubonye kumbwira perezida wa repubulika none ibibazo birage ibibazo none umbwire perezida wa repubulika nabona na satani satani aragatsindwa mbona nawe abandi bazagende babone nawe bamushaka ahubwo yavuga ngo mbona ni imana ibintu bidashoboka nibyo uri kumbaza imana ninde nta muntu wabonye imana igitondo mubonane none utangiye kundakaza moshere ce n'est pas possible niba ubona na satani ngende ubona na satani ngende sinamubona n'imana ntabwo nayibona moshere frere icyo kibazo ni ikibazo gikomeye nawe mbonye perezida wa repubulika nk'ubu ngubu ahageze kuba ari umuyobozi wa EU uba se urareba n'ibindi bihugu biri kugenda bimushimira African Union uzi ko sinabizi harewe nango ugira ngo ni woni ntabwo ari woni sha ni African Union yewe rero yawe wagira ngo ndinjije yawe none se kanyo uramutse nawe ngo uramutse ni amahirwe waba ugize nk'imana ikakwiyereka ikakubwira itere kanyombya nakunyuje muri byinshi bitandukanye nagusimbukije urupfu wakoze impanuka ndakurinda naguhaye umudamu wakinnye filime biraguhira abanyarwanda barakumenya na n'ubu ndacyaguhagaritse gira ikindi kintu nsaba ariko ko nakwiyamye nkubwira ko kubona n'imana ashobora kubona n'imana urashaka wiki nyisaba wowe uzagenda ubone n'imana yawe hariho abantu bavuga ngo imana yabatumye bakwitumye se bonyine batavuze ngo imana yabatumye nimwitume mukora ikintu byagiye ibyo mbaza birakomeye noneho imana ntimurahura mu bikorwa imana ntimurahura mu bikorwa uzabwira umuryango wawe uzagenda uhure n'imana nawe uhure nayo urebe ukuntu umera uhora n'imana mwere ngo akore ibyaha karindwi ku munsi nibyo byaha karindwi ku munsi yabizira ibyo bavuga ngo umwere ngo akore ibyaha karindwi ku munsi niba ari umwere umukiranutsi ni umwere nyine kuba yejejwe ngo karindwi ku munsi nibyo birindwi imana ije yabizira yesu aje yabizira ugomba kuba uri icyo croissin ugomba kuba uri umwede hanyuma abo bazajya mu ijuru mbese ndashaka kubaza ngo hazagenda niba ari abantu bameze bate abo bagende rwose mbabwira iki bigendere niba ari 300 nabangahe sindimo ariko uramenye sindimo ngese nabarwa mu bantu miliyoni yo ku isi nanjye ndimo kereka ninjyayo kubera ko nkina filime neza ibyo ngibyo byo nagenda da naho ibindi satani ariko urapfa kumuvuga mwe mufite kuvuga muzi kuvuga iri aya magambo mubaza nivuze uvuze ngo guhura ninjye ubonye ko ari njye wahura na satani abandi bahuye nawe njye nkarurira satani uko bamuvuga n'uko bamuzi njye ndebe birandenze nta satani nahura nawe negative oya nubwo bavuga ngo atuye ku musozi hariya sinajyayo araguhereza ubukire ariko ubukire azikirira ndeke akira ubwo uwo mukire wa satani ni mukire nyabaki mbere satani yakijije nde kuri iyi si ntawe yakijije nindezi abantu bavuga ngo bagiye ikuzimu abandi ngo ba abagiye ikuzimu bakagaruka abo tumaze gushyira rusororo bangana bate baragaruse se akusi ibi ni ibiki ibintu bambaza birandenze ayo magambo njye arandenze wambaza chemistry ukambaza physics ukambaza mathematics ibintu nizi psychology none urambaza ngo satani abahe satani ngo umuye nawe ntibagende abahura nawe bagende bahure nawe ngo bajye kuzimu bakura iki uzagerageze bagushyireho igitaka ndebe ugaruke arewe kanyombya ni umuntu worohereza itangazamakuru mu kuganira yaba mu misubirize ye ndetse n'ubuzima bwe akenshi ugasanga ni umuntu udahisha ibintu byamubayeho kanyombya kuva yavuka mu bihe byose yagiyemo bitandukanye yaba yarigeze guhura n'umupfumu cyangwa yaba yarigeze kugana umupfumu ngo ambwire iki
uze kwa atashobora kumamenyo apfumuke se namara gupfumuka amamenyo unamwemere nabari na bateka mitwe na biriya no guteka imitwe none se apfumuka ati ninde mupfumu wari waguruhama agapfumuka kaguruhama nawe ninde mupfumu wigeze yubaka etage ya niveau 3-5 akaba pfumuka ngo tugende tumusange atwigisha tubwize ukuri ati dore etage nubatse mpfumuka igihe napfumuraga mpfumuka nubatse etage nawe nubwo ko bari arabateka mitwe bira ni ibintu byo kwigisha injiji bakazibeshya beshya keka niba hari umpfumu uvura ibisebe gusenga ryari usengera ukajya mu rusengero ukaba watura ukaba watanga icyacumi gutanga icyacumi cyashumi ku bintu winjije niba warakinye filime ukinjiza amafaranga kuvuga ngo ujye utanga icyacumi mu rusengero cyangwa nago byizera yose ni revenue authority ni iki none se ndatanga icyacumi royamaye niba ari kubaka itorero kubaka inzu y'itorero nabafasha ari kuvuga ngo ndatanga icyacumi imana ikeneye amafaranga yacu mbwira ahantu handitswe ko imana ikeneye amafaranga yanjye mbimbwire kene amafaranga ye nangwa ibiryo byawe ngo Imana irabikeneye ndo ni ishyano urere ugasanga ibishyimbo nari Imana ibikeneye ibyo bibazo birakomeye hanyuma Kanyombya ikibazo gisa n'icyanyuma ubundi tugasoza Kanyombya uyu munsi turi ku cyumweru uramutse umenye yuko ku cyumweru kindi tugiye kujyamo guhera kwa mbere kwa kane kwa gatanu ku cyumweru ukamenya ko utazaba ukiri mu mwuka w'abazima niki kintu wahindura mbere y'ibindi byose niki kintu wakora umva rero ngubwire ibyo umbwiye ngiye gusubiza kuko urambwira icyumweru icyumweru n'umunsi wa karindwi ngo ni icyumweru bakita icyumweru se kubera iki none se kuwa mbere ni icy'umukara kuwa kabiri ni icyatsi kibisi kuwa gatatu bikaba umuhondo ku cyumweru ni iminsi nk'iyindi hanyuma ibyo mbaza by'umwuka ntabwo ndi kuri sitasiyo niba umwuka wamvuyemo ndajya kuri sitasiyo bampompe sitasiyo zirahari wajya muri injini wajya muri hashi ukajya ubasha kumva umwuka umva ni umwuka nyabake mbese uyu mwuka urumva nkumva uvahe ntimva uva mu nda nduba ari utari umwuka mwiza umwuka uva mu nda ntabwo ari mwiza harimo karbondiyoze harimo karboni ntabwo ushobora kubura umwuka abawubuze mbabwira iki uwubura mbese ute washatse umwuka iyi myuka igenda ihita ntabwo wakosamo ikajya mu nda abawuburambye barambabaje nta kazi kabo Kanyombya hanyuma nagira ngo noneho dusoze gutya ngiye guhereza mikoro wifuriza abanyarwanda noheri nziza n'umwaka mushya muhire